ni byiza cyane ni byishimo ya gasogi ni kipe nziza urumva ni byishimo kuba mbona mu mwambaro wayo well urebye gasogi ni ikipe ikomeye mu Rwanda imaze kugaragaza ko ari ikipe ikomeye so kuba mbona muri uyu mwambaro nuko mba nanye naje kugira ngo mbashe gutanga ibyo nshoboye kugira ngo ibashe kugera ku ntego zayo ndazizi ni ikipe buri season ibi ifite ubushobozi bwo gutsinda buri kipe hano mu Rwanda ni ikipe ihora iharanira gutsinda ishaka igikombe nayo ibigishaka ko nta kipe nimwe itaratsinda ya so intego zayo ndayizi ko ari ugushaka intsinzi mu buryo bwose bushoboka ni kenshi nakinye against Gasogi inshuro nyinshi cyane yaba kumumena yaba ku kibuga cya Nyamata aho yadutsinze ni kenshi aho twayitsinze nabyo birimo ariko urebye yaratugoraga cyane rero kuba ndi ngiye gufatanya nabo ndumva ari byiza cyane ijana ku ijana niteguye gutanga imbaraga zanjye zose mfite ko niko kazi kanjye niko kantunze so uko byagenda kose bizagaragara mu kibuga.